twerekeze mu karere ka Bugesera aho abaturage batuye mu murenge wa Mayange ho mu karere ka Bugesera basaba guhabwa ingurane y'ubutaka bwabo bwanyujijwemo umuyoboro w'amashanyarazi kuri ubu bakaba bamaze imyaka igera ku 10 batarabona ingurane ni mu gihe ku ruhande rw'ubuyobozi bo umuyobozi w'ishami rya rege muri aka karere havuga ko ngo nta ngurane hiteganyijwe reka twumve muri uburyo burambuye na Damaseni Nsengiyumva abaturage batuye mu murenge wa Mayange mu kagari ka Kibenga mu karere ka Bugesera bavuga ko imyaka igiye kurenga 10 basaba ingurane y'ubutaka bwabo bwanyujijwemo umuyoboro mugari w'amashanyarazi bakavuga ko nta rwego batagezeho bagaragaza iki kibazo ariko kugeza ubu kikaba kitarabonerwa igisubizo ibanza rero twagize urabona uko ubutaka bumeze kuva hari kuri transifo kugera hari ahepfa baraje banyuzamo amapoto nagerageje kubaza ntibyahabwa agaciro hakaba naho njya ntibanyakire muri 2010 biba ngombwa ko nandikira akagari akagari nako kabaye nkaho nubwo kampaye kuri reception ntago kigeze kampa umwanzuro icyo njyanama yaba yarabivuzeho nabazaga kugira ngo duhabwe ingurane urabona ubutaka mbese babwinjiyemo nyirizina hari ahepfoho banacishijemo umuyoboro nyine isambu bayicemo kabiri hari nibibanza mbese byagiye byangizwa na nubu nubwo nandikiye umurenge ntabwo umurenge nawo wandikira akarere akarere ntago ndabona umwanzuro bakavuga ko ari igikorwa ngo cyaje ngari cy'umuterankunga nkagerageza kubabwira rero umuterankunga ntago yizanye ni mwebwe muvuga ko umuturage ku isonga ubu nicyo gituma mbabaza nubu nta n'umwanzuro ndahabwa ni ikibazo kirebana n'amashanyarazi amashanyarazi yaraje aca mu isambu bashinga mipoto ndetse n'amashanyarazi aca hejuru y'inzu bivuze ngo aho yanyuze mu kibanza nta kindi gikorwa na kimwe twemerewe gukoreramo ubwo twarabigaragaje duhera mu nzego z'ibanze turazamuka nta na hamwe ikibazo bigeze bagikemura bo nyuma byaje kugera ku karere batubwira yuko mbese basa naho babizinzitse batwereka ko ngo ari ibikorwa remezo ngo nta ngo n'ahandi hose ngo umuyoboro wagiye uhaca ngo hari naho bagiye batema insina batwumvisha ko nta kibazo gihari mbese muri make abaturage baravuga ko bifuza ingurane y'ubutaka bwabo kuko ngo ubwo butaka nta kintu na kimwe babumaza ndetse ngo hari n'abimutse aho bari batuye kugeza ubu bakaba bakodesha icyo nsaba ni ukurenganurwa bakareba niba hari itegeko rindengera nyine rikandengera kuko dushingiye hari amashuri bose bahawe ingurane ngira ngo nijye muntu utarigeze twifuzaga ingurane kuko insinga ziraca hejuru y'inzu nk'ipoto rishinzemo mu kibanza nta kindi kintu umuntu yahakorera umuyobozi wa rege ishami rya Bugesera avuga ko nta ngurane yateganijwe ngo kuko ubwo hanyuzwagamo umuyoboro w'amashanyarazi abaturage baganirijwe bakemera ko umuyoboro uzanyuzwa mu masambu yabo nta ngurane umuyoboro wubatswe n'umuterankunga wafashije abaturage wenda ku busabe kwa kundi abaturage ashobora kuba afite ibibazo bitandukanye bagasaba wenda ubufasha kw'icyo bafashwa kikabona kihutirwa iyo basabye umuriro ku makuru mfite nuko hari umushinga cyangwa hitwaga miliyoni ya muryango umushinga rero niwo avuga ngo wafashije abaturage kugeza umuriro aho ngaho rero ku makuru twabonye ko twari kuri tere n'abavuzi ari n'abayobozi ndetse aho ngaho ngira ngo ni ibintu byabaye kera bakibangira ngo n'abakonseye ni ukuba tubwiye yuko abaturage icyo gihe baraganirijwe bemera yuko kubera uburyo bashaka ayo mashanyarazi ijyanye n'inzira cyangwa se imiyoboro izaca bakigomwe ndetse bemeye yuko bazatanga inzira ubwo rero ni muri urwo rwego ku buryo ku kijyanye na rege kijyanye n'ingurane cyateganyijwe abaturage yagaragaza ikibazo kimaze igihe kidakemurwa birakwiye ko inzego zibishinzwe zajya zivuganira abaturage ibibazo byabo bigakemurirwa igihe cyane ko nk'abaturage bo mu murenge wa Mayange ubutaka bwabo nta kintu na kimwe babukoreraho kandi batarahawe n'ingurane n'amasensingi yumva ku bwa Goodrich TV mu Bugesera.